Ndasirimutse. Ariko se ubundi ibi bintu ko ndeba bitari kurangira, noneho biranakomeye, byarashaje, wagira ngo mbyikoreraho ifumbire. Reba ukuntu bimeze, ndabirangiza se ahubwo? Ariko se bikote yagiye hanze, muhamagara aza amfashe kubibohora. Undi umugabo udafite icyo ashoboye yamaze iki? Bikote, Bikote we! Ariko wa mugore we, uri kumpamagarira iki? Ngwino hano mwereke, akira. Ushaka kunyereka iki se? Anda hano se nyine. Umugorera, reka ngire inzara kujya nkora mu bitotsi. Abanguka, uryamye iki isaha wakoze iki? Hari ikindi ushoboye? Waba ujya ukomeza utuzugure. Vayo hano. Ubwo si mu biki? Ariko se agera hano umbohorere ibisa. Ubu njya gutanga amafaranga wicaye ngo uraryamye. Uryamye iki ko nta kindi ushoboye gukora? Bohora ibisuko. Ibi se wabisizeho ryari? Wabohoye, genda bishya. Ejo bundi gukubita andi mafaranga ngo ushyireho ibindi. None ushinzwe Ako mwiryagamo ibiki? Nimba bikunaniye umbwire, nshaka ababishoboye. Ahubwo mbohorera. Nguhorere iki se? Bimbohorere. Ubu njyewe nafata umwanya wanjye ngo nguhambire ibi amatagaragasa? Urabihora, ntabyo ubohora. Ahubwo mbone wowe wagiye guteka, ajya Umva mu gikoni. nkubwire rero, nkubwire ukuri, icara hano. Akuzi ko ntariye. Wahashye. Niyo nta mafaranga nazanye, amafaranga naguhaye wayasize. Yego, kudukuye kuyasigisha inzara. Wa mugore we, reba inzara inzara wakoresheje, reka sinakubwira ibyo rero bimaze nk'igihe utangiye gukuraho amaheru. Ibi uri kubona njye nzageza. Ariko ndicupiza nkande, ndicupiza nkande wanzanye utashoboye kuntunga. Nimba bikunaniye ubivuge. Uri se uri kwikora ajya gutanga amafaranga ngo bihindure iki? Ngaho nyine mbohora cyangwa Urahindura urobe. kari Nimba weho. nta kintu ushoboye ubireke. Yego, nyirabuntuza Ugeze bwanjye. kuba nta kintu ushoboye no kuba hari imisuku bikunanire. Ariko ushaka kugera kuki? Kugera Umuvanye mu byo nari ndimo. Wari uri mu Uzi biki? ibyo nari gukorera kuri telefone? Tuvuze ko wari uryamye. Nari ndyamye nicaye se? Nako wari uhennye. Ntabwo nari gukora business. Urahenutse, ndaguhenuye. Nyine ntabwo nari gukora business. Mbohora ntacyo, mugabo mwiza we. Iryo vumbi ririmo wagira ngo wikorere. Mbohora nyine, none ubundi rerenda rizamureba he? Ah, nkubwiza ukuri, n'ubu nta kintu wakora ngo wongere ube mwiza. Ndi mubi se? Uyu uri mwiza. Se wowe ncupiza. Nawe ucupiza. Ndaje nshaka bajya bayampa. Aho uzabakura hese sika ngaho nibera? Ntabwo akimeza. Ariko reka nkubaze ikibazo kimwe. Nari nabuze Ibi iyo ibi byaruvuye Papa imbere we ntabatu. Nanjye- Nibyo bijaba bya wagira ngo uba uvuye gutindurira ingurube. Ntidusangira, ariko sinsangira nawe. Ubundi se Reka njye nasangira nawe? Reka nakubwire wa mugore. Muri bikote bya urimo no Ako wa mugore waho wambereye, uri kubona njyewe n'imbaraga zanjye n'ubukaka ari njyewe ukuri bune gukora muri iyo Niba misatsi. utamfasha wananyihera amafaranga nkigira muri salo bakabikora. Ariko ibintu bikimbonamo. Nsukura nyine, nsukura nabi. Wica cyangwa bugufi w'isukuru, ibi waziritse wajya n'ingata. Ariko se nsukura. Wajya ngo n'ingata Wakuramo wikoreye. hano umwe hano. Ngiye kikuza nese wareka no gutsukura. Wajya ubohara gahoro, njye nakubwiye ngo Reka nkubwire ariko reka nkubwire, reka nyine, reka ngusukure se nyine. Ariko uyu mugore nk'ubu muhirwa wanjye asanze ko kuri kumfata ku cyapa yakoze, ndi kubona wagira ngo witeze ingata. Ase Cyakoze. wambohoye ukareka Cyangwa umunwa gufana. munini. Cya bugufi mwe. Nce bugufi se gute? Ubwo ntabwo uri kugerayo. Ubundi wafashe igisuku ukabohora, ndakubwira ngo ujye kunjondora mu mutwe. Ndakurura. Urakurura bene wanyu, ndakwereka. Ako uri kubona nose urabona njye ibintu mbizi. Ase bikore neza ubishyizeho umutima, ureke kunkurura None uri umusatsi. kubona bisize. Ubundi ibyo ukora urabizi cyangwa ntabyo uzi? Wenda mbizi. Ehehe. Aho ako ubundi yego ukagira imana. Ngira umbohora ureke kunjondora. Ubu rero gufura mu mutwe cyane. Nyine urambohora, ntabwo umbohora. Ngazana mbisoze se utagira ngo. Neza nawe ureke kugumya ku Akambere sinagasoje. Byose urabohora umutwe wose akambere. Ako umutwe wose urampenda. Kugira ubwenge. Kapfe gukurura urabyemera mbimaze. Zamagabo. Ninjye ufite za magore. Umugabo nyabake. Umugabo nyabaki ese ubundi ibi bintu? Ewe mani, ikurura gake mba. Ubwo bwari ubwa mbere nyine. Mbabarira ugire gahoro. Gira Nimba nyine. ufite ubugome ubiyibwire. Ariko se ushatse kuvuga ko ndi mufitiye ubugome? Nanjye Njyewe ubugome ariko nabugira. Ariko wowe ko usigaye urya ibiki? Wowe urya ibiki? Ica bugufi. Mva, ntwara buhoro. Usigaye ushinga. Ntwara buhoro, bashinge muri bene wanyu. Zana ariko. Mva, bohora birangire pe. Si wanyweye mu byo nari nibereye mukazana ngo nkugire. Nshaka kurara mfite Tuza ugiye dusoreze gukoresha, kandi. Ejo mfite umuntu uzajya gusura. Uzajya kugira ute? Gusura. Uzajya gusura nde? Byose birakureba. Ntuze uzansiga hano mu rugo njyenyine. Uzasigara rwose ubwo, umva, ibintu byose. Uzajya kugira ute? Kumusura. Ako uba muzima ye mugore we. Ni n'umugabo. Umugabo hano wawe? Ni umugabo, ntabwo bikureba, umugabo ukurusha ubugabo. Uzajya kumureba si icyo uzakora uzakimbwira. Igiki se nzakurayo? Nta soni. Nzakurayo icyo ntabonye iwawe. Ubwo abo bagabo ujya kureba ukansiga hano mu rugo. Kandi sha yongera ikamubwira. Tuzakomanze mu mane. Ubundi uri kumaza icyo ari cyo umaze muri uru rugo? Tuzamanze mu mane w'uyu mwanzi. Usibye kuba uringirwa mugabo. Yego nyine, yego, ubu ni wowe. Imana ikurura gahoro, ariko uri kumbabaza. Yego, ni wowe, si waguhaye amafaranga. To nanjye ngo mbagike ntacyo, ubundi uri umugabo, uri igike. Nkukubite ubyemere? Ngo nkubita polisi bagufunga. Ngatuza amaze. Nkoraho nyine. Tuza ko Nkoraho umaze bagufunge. nkugire. Tuza amaze ngukorere isuku. Urusatsi rwawe rumaze. Numva nkubwire none, nkubwize ukuri. Yego. Ntware gahoro. Nitware gahoro? Yego. Ako uzi inka natanze ngiye kugira ngo nkuzane muri uru rugo rwawe? Inka? Eh. Iriya yari yarishwe na bwake. Yishwe na bwaki, niyo mpamvu nawe utangiye kunsonza, nawe utangiye gukuza igifu, ukaba utangiye kujya kucyarasa mu bandi. Zana, zana. Ubura Zara neza. nkugirire. Birangire. Zana nkugirire. Urongera uri gushyira. Utangiye kujya unkubita. Ariko se Utangiye kujya unkubita. Nimba wakubise urapfuye. Ongera ukubite. Ariko reka nkubwire ibintu ujye wikora, ngiye nkubwira ndi umugabo muri urugo rwanjye. Yego mugabo we. Ishyano. Sawa, babuze. Kakirenze ave ku ishuri, mubwire ibyo nyina ahora ari kunkorera Si hano mu ubwo rugo. iyo ugiye mu bandi uravuga ngo uri umugabo ra cyangwa uri Nta nakubyaje. Uringirwa mugabo. Ariko ntanakubyaje, nta mwana mufiteho. Ah, wabwirwa n'iki ko ari n'uwawe? N'uwanjye, ndabizi. Sawa nyine. Kandi reba uburyo mba nakugenjeje. Wangize ute? Naguhaye Wagenze amafaranga, waguze ibyo Wowe ugura. amafaranga Na amafaranga yawe ngenze, amafaranga Kuva mu yawe. gitondo wari warya? Nariye iki? None wari kugira ngo Nariye iki? wagira ngo ngutamike. Weruka guhaha inyama muri urugo ryawe. Hagati aho kandi uri kumvugisha amagambo menshi, wambaye niyo nakuguriye, ukumva uri kubona inge iyo nambaye hari aho ureba iyawe nako nagize ngo nkugirire neza, nubwo ukomeza ukambara isogo, ariko uri za magore Isogo? Se. Isogo wa ngurube we. Yego. Ko kimeze. None wowe uri umugore Wagira nyabaki? ngo ni imende. Ariko ubundi ujya ubona nsohoka hano tutajyanye? Gasohokere mu rutare, gasohokere mu mwobo w'imvubu. Ubu si kugira ngo hatagira ubona ko tunaziranye. Njye se uri kureba najyana he nawe? Umva nkubwire. Ako njya nkureka. Ariko undeka iki? Njya Ubundi se nkureka. turwanye wancu? Ngayicara nkubwire. Nyine turwanye wancu. Icara nkubwire ariko. Nyine ndi kukubaza. Nkuramo ikote nkwereke. Rikuremo. Nkuramo nkwereke nyine, nkuramo nkwereke ibyo nkukorera. Urarikoresha iki? Nyine uretse gato nyine, uretse nkubwire ngiye ibyo nkukorera. Ariko se nose nkugurira iki? Kagurirwa isanduku. Nkugurire iki ariko? Umunsi w'ubwo. Kamanze nkwereke njye ku uzi ubukwe nakoze, uzi inkwano natanze. Wakoye nderiko? Ngambwira ushaka iki? Nyine egera hirya, wikwinye, urimo no kunukira igisogoro. Mbwira ngo ushaka Uri iki? kunukira igisogoro wanguruwe we. Urakenya amenye se wayakoze iki? Umva rero wa mugore. Kabi, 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 kabi. Umva rero wa mugore we, icyo ngiye Kabi. kukubwira. Kabi nkwereke. Umva icyo ngiye kukubwira. Kabwirwa inkuru mbi. Nusohoka hano ejo, ibyo uri kwivugisha sinzongera kubona uzanye ubwo buguru bwawe ngo unyinjiriye mu nzu. Inzu se? Nahoze Inzu nkwinginga. wubatse wabonye cyangwa naragushyiriyemo ibishoro ngo undongore ugira ngo do? Wanyirongoje nko muri make. Nuko nabyo nabishoboye. Ejo nungarukira mu nzu uzamenye Ni yawe se. uzamenye ko ibyo uri kuvuga byose nta bisize mu mutwe wanjye. Akira, akira duteke. Oya, Akira ntabwo duteke. nateka, Nyine nateka, akira. Oya. Akira, akira duteke. Ako uguze umuntu uri kugira gutya. Akira nyine Ako icyo duteke. umuntu abihangana ajya ngo Nyine wakora iki? Ajya ngo nanagukora. Nyine bivuga undebe neza. Nanagukora. Nyine bivuga undeba neza. Ntabwo nagukora. Nyine bivuga undeba neza. Ntabwo nagukora. Ndeba neza, wankora iki? Nkoraho, nkoraho, ngaho nkoraho, nkoraho. Ariko se Nkoraho. Ngiriwe nihamagarira se? Ngaho muhamagare, muhamagare Satani akoshye. Reka mubwire, njye nabwiye ngo kugeza n'ubu ngubu ngiye kugushyiriraho amategeko. Wowe. Nuyarengaho, itegeko rya mbere, umva, itegeko rya mbere, sinzongere na Ndagukomeje. rimwe. Na telefone yawe kwanza ndanayikwaka. Eh. Na telefone yawe ndanayikwaka. Aho yavuye urahazi? Kugira ngo utuzongera n'agasuzuguro. Iyi telefone aho yavuye urahazi? Wayikuyeho ubundi? Urahazi nyine. Ngaha vuga. Nyine urahazi. Naguhaye amafaranga se? Yawe se iyi telefone yawe ufite wavuka nabwo wari watunga amafaranga aguze iyi telefone. Ariko ubona amafaranga uho uyashyira. Wowe umpa. Amafaranga uho uyashyira. Iyo nkuhaye 500,000 uyashyira. Magana? 500 uyashyira. Usibye kuyumva se bayavuga ko wari wanayatungaho. Ibi Uri bizoba- wanayabona gutya. Ayo nguhaye yose ntabwo uyabara, uyagenda ukayatera inyoni. Kigoryi. Ako wa mugore wose unsuzugura. Urasuzuguritse. Sinzi ikintu umaze guhaga. Sinzi najya aho najyaga ubundi najya naje kugushaka njya kumara iki? Ku mafaranga yanjye ngenda natanze ndi no kugushyisha aya matagaragara sintazi n'ubwoko, none usigaye unsuzugura mu rugo rwanjye. Wanabirya. Usigaye unsuzugura mu rugo rwanjye. Wowe ariko rwaye. Kamureke, sinzi ikintu kiri kukongoza. Buriya wabonye nkwihorera ugira ngo sinzi, ugira ngo uri za magabo, ariko Za magabo. aho ugejeje urakabije, wakabije, ariko uzabyicuza. Ugejeje habi, buriya wakomeje kunsuzugura Ariko nkakure. bagusuzugura iki? Wowe wariyubahishije banga kukubaha, n'ubundi urisuzuguza, kandi iyo wisuzuguje bagomba Kugira nawe umbwira ngo njye ntacyo maze mu rugo Ntacyo rwanjye. maze. Ntacyo maze mu rugo Ntacyo rwanjye. nta na kimwe. Urabyemeza neza? Ntacyo maze. Ariko ubundi ubuze ubwo uri kubwira. Ni wowe. Ariko uzi ko ndi umugabo mu rugo? Yego, kagabo ari imbwa ibisi. Iyo umbwira ngo ntabwo ndi amagabo, ngo ni za magabo, ngo ntacyo ngo ntacyo Aho abagabo babuze. Naho abagabo babuze. Ii. Ariko sinzi icyo ubu nshakaho. Cyane. Buriya Mushaka iki se? nkiga. Mushaka iki wowe? Nagushaka. Ntacyo mfite mbese. Ntacyo nagushakaho. Waje hano mu rugo rwanjye nta kintu nshakaho. Iki giki se wari ufite iki nagushaka? Ku buryo ngewe nanatuza ukampagararaho ugakubita ugakubita nkakureka. Ntakunimbaza. Ariko ikindi kintu ngiye kukubwira, ukomeza kugenda uvuga ayo magambo simpita nkunyuzemo inci. Ngaze. Nkakomeza. Nyine runkozeho, runkozeho. Urakomeza kunzamurira isukari byaba ibindi. Sha, runkozeho pe, ni ukuri runkozeho, do akira, runkozeho. Oya, ukomeza ku Runkozeho. Ariko uzi uba uri kubwira. Runkozeho. Ariko wandika. Runkozeho nyine. Ariko wandika. Nyine. Sinzi icyo nshakaho. Nyine. Kandi urasiga umva, urasiga mu jwi. Runkozeho, njwi, reka kunonga icyo gitoki se nyine. Ako wiyumvagamo iki? Ngiye ku mafaranga yanjye, ngiye nabisubiye ku mafaranga yanjye, mbisubiyemo inshuro eshatu. Ongera usubiremo rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, guswu guswu. Ubu niko byatangiye umbwira ngo nze ngufashe ibyo bisatsi byawe bimeze Wabisukuye. nk'ubwoya bw'intama nabwo. Ubwoya bw'intama, wowe zimeze nk'insya z'abantu zose. Birarangira. Z'abakecuru. Birarangira nk'ukubise. Gakubitwa n'inkuba. Wa mugore, birarangira nk'ukubise. Gakubitwa n'inkuba. Kuko n'umwana wanjye nta nubwo ari hano, ntabwo atazigira ngo wenda ngo Gakubitwa n'inkuba nyine. Urazamuye. Gakubitwa n'inkuba. Urazamuye. Mva, reka kunonga icyo gitoki. Ariko ubundi igihe navugiye koko mama. Uvuga si iki? Kavuga iridahiye. Ushaka kunkuramo irihe jambo? Kavuga iridahiye. Ushaka kunkuramo iki koko? Kavuga iridahiye. Kandi buriya reka njye nkubwire, nkomeza nkubwira ibi ngibi, ubu birarangira ndahaguruka hano uri inkoni zanjye. Binga, bikore, bikore. Ariko Bikore. ariko uzi uwari uri gukinisha? Bikore. Uzi uwari uri gukinisha? Bikore. Eh? Bikore. Ubu uravuga ko ntabwo ukubita? Nyine bikore. Ako uri kuzi ko uri umugore mu rugo? Bikore. Nta umugabo. Bikore. Eh? Bikore. Ubwo uzi ko Nyine. ndi umugabo ukaba Bikore. umugore? Bikore. Ariko abagore b'iki gihe ko Wabikoze. ubu urukora ugasanga ngiye gutya ngana. Ese wabikoze? Wabikoze, bikore, bikore. Ariko igihe nakwihanganiye Wabuze koko iki? mu rugo Singaya amaboko rwanjye uyafite, mu rugo bikore. rwanjye, ubu uri kumva ushaka Bikore. ku bintu byose mba naguhaye. Wowe wampaye. Nkikora mu gitondo nkagenda Wampaye nitwa iki? Wampaye iki? Wanyereka ikintu wampaye? Nkagusiga Cyangwa aho n'urunwa wirirwa gusa? wicaye. Urunwa, urunwa, urunwa. Sobona nta kindi ushoboye mu kanwa kawe kuvuga. Kumbe nkamara kugenda ukirirwa uri kujya muri bya bintu byindi. Ubundi se kutagiye wabuze iki? Ugeze n'aho ngaho, ugeze n'aho ngaho, icara hano sha, icara hano, icara hano. Ubu ubwo ntabwo ukubise. Ubwo rero se wihereza kugira ngo nkunde ngukubite. Ariko se ntabwo nkubise? Kare kose ni nabibonye ko ushaka kunyiyenzaho ngo ngukubite. Urankubise. Abagore b'iki gihe ni kuki mwabaye? Ubu wahoze unyirataho, umfata mu mashingu, Abagabo unkubita. mudafite icyo mushoboye niko mwabaye. Icyo muzi ni ukurwana gusa. Urashaka kumukubita? Icyo muzi ni ukurwana gusa. Sinkukubise rero, sinkukubise. Ubwo washaka ngo ngukoreho, wirire urukwiruka mu bapolisi ngo umugabo ngo bapakire imvyeyi. Tunze. Yagukubise. Genda. Genda. Ako uyu mugore, mana yanjye, ubu washaka kumukubita nkumva nta nkukubise sha. Niko mwabaye. Ako urambonera aho angejeje. Yankozeho, ankora icyo ananuka arantukuza koko. Ah, none ni mukozeho gusa. Aripfishije ngo mukubite, ngo bashaka ngo dutandukane. Buriya ariko icyo ashaka, nta modoka yanjye wafataho, nta nzu yanjye wagabanaho, nta mutungo wanjye wakoraho. Mbega mama Kirende!